Yesu ahimbazwe. Ubwo bugingo urabufite. Icya kabiri Yesu yaje kuduhuza n'Imana. Icya gatatu naringiye gusorezaho nuko Yesu Kristo yaje kudukuraho umuvumo. Umva mbabwire, niba hari ikintu cyari gikomeye ku muntu, muzi ko umuntu mu mateka yiwe yose abaho umuntu ataremereye yemerewe kwegera Imana, kandi abantu bari baravumwe kubera icyaha cyagize kizana ibintu bibiri. Cyahise kizana urupfu, kizana n'umuvumo. Ibintu Yesu Kristo amaze kugara ku musaraba, ibintu yahise akuraho n'ibyo ngibyo. Ubu ngubu nta muvumo turiho. Umva uko Bibiliya ivuga. Bibiliya iravuga ngo Yesu Kristo ngo yahindutse kivume ngo ku bwacu, ngo kugira ngo umuvumo wari uturiho ngo tuveho, ndetse ngo twakishijwe ngo umuvumo w'amategeko, kugira ahindutse kivume kugira ngo uwo muvumo ugire gute utuveho. Bibiliya izivuga ngo Yesu Kristo ngo amaraso ya kera y'ibitungwa n'ay'amafizi ngo ubwo yaminjagirwa kubahumanya ngo barahumanukaga, ngo sinkanswe amaraso ya Yesu Kristo ntazarushaho kubahumanura imitima kugira ngo mubone uko mukorera umwami Yesu. Umva mbabwire, Yesu Kristo w'i Nazareti ariko mushindaji mwenye mamlaka yote, nguvu za mauti na dhambi, Yesu alishinda. Imana ibahumugisha. Imana ibagirire neza. Negereye rya cumu eba Yesu abamwe akuye indirimbo ishimwe, nigereye Karuvari eba Yesu abamwe, nitegereza rya cumu narya kamba ry'amahwe, nakuye indirimbo ishimwe, nakuye indirimbo ishimwe. Ibintu bitatu gusa nibyo Yesu Kristo yadukuye mu rufu adushira mu bugingo. Turashima Imana ko turi mu bugingo. Icya kabiri, turashima Imana ko ubu ngubu tutakinyura ku bandi bantu, ahubwo twenyine twigerera ku mwami Yesu. Turashima Imana kuko ubu ngubu twegereye Yesu. Yohana ibice 12 umurongo wa 32. Yohana ibice 12 umurongo wa 32. Haravuga ngo nanje nimanikwa hejuru y'isi nzireherezaho abantu bose. Subiremo rimwe, ni umurongo mugufi. Haravuga ngo nanje nimanikwa hejuru y'isi nzireherezaho abantu bose. Uwo ni Yesu wabyivugiye. Yesu yaravuze ngo nimara kumanikwa hejuru y'isi nzireherezaho abantu bose. Dukomere Imana amashi. Uyu murongo ni mugufi ariko usobanuye ibintu byose, kandi birashoboka ko mutabyumvise cyane ariko muraza kubyumva. Ndabisobanura kubera kuko ari naryo zingiro zivuga butumwa. Nanje nimara kumanikwa hejuru y'isi nzireherezaho abantu bose. Ngiye kubabwira imirimo 3 y'ikirenga Yesu yakoreye ku musaraba. Diplome 3 zikirenga twebwe twahawe Yesu amaze kugera ku musaraba. Haleluya. Turashima Imana ko urusengero ni rwiza kabisa. Imana ihumugisha. Amaboko yubatse urusengero. Imana ihumugisha abayobozi b'itorero. Imana ihumugisha abatwakiriye. Ndeke kubitindaho nihute. Ngira ngo njewe murabizi ko ndi umuvuga butumwa w'umuriro. Sinobasha kwihangana kandi ikibuga ndatekereza ko ari icanje noneho nje nyine. Nuko nyine usinda sindiraho. Noko hanyuma
tunasomye n'ijambo nanone ntubasha kwihanganira ndumva nimo nguruka kandi ntaraguruka za muri mari cyane. Haleluya. Frank sinzi niba yofata mikrofone gusa ayifite gutya niba ntaco bitwaye akayigumana. Nari nagize uruhuha ku uyu mwana ataje, nariko nshaka kera nari nagize uruhuha none namaze kumubona. Ndumva ibintu byose umuntu azagira uwo barepetanye. Noneho asifiwe. Yesu hari ibintu yakoze ku buzima bwacu, nico gituma turi hano. Iyo ivyo bintu bitabaho ntabwo tuba turi hano. Insengero zose zibayeho kubera gusa ikintu kimwe Yesu yakoze. Yesu yakoze iki kintu. Aha yavuze ngo naje nimara kumanikwa hejuru y'isi zireherezaho abantu bose. Yabivuze bivuye kuko ibyari biturutse hehe bishaka iki. Yesu Kristo mu jumweru janyuma agiye kugera ku musaraba agiye kubambwa, habaye ibintu bimwe biteye ubwoba bikomeje. Bwana sifiwe. De l'ef en plaire. Ikintu cyambere cyabayeho muri ibyo jumweru byo kuja ku musaraba, yasizwe amavuta mbere nako yabanje kuzura Lazaro. Kuzura Lazaro byari ikimenyetso cy'imbaraga azazukana, mbese cyari ikimenyetso cy'ububasha afite bwo kuzura abantu nawe ubwiwe akazazuka. Haleluya. Bukeye asigwa amavuta, ayasigwa na Mariya, ayamusiga bari mu nzu barimo bafungura. Ayo mavuta ngo atama mu nzu hose, ngo abantu ngo bose bumva ayo mavuta, ngo yari ko ategura. Byasobanuraga ko Mariya yari ko ategura umubiri we. Ndetse Yuda Iskariyote ngo yamye avuga ngo ese uyu mugabo uyu mugore kuki amenya aya mavuta ayamenye kuri Yesu. Amavuta ya narada yarahenze cyane. Yesu aramubwira ngo abangaba muri kumwe ariko ngewe turi kumwe iminsi yose. Bukeye rero Yesu aja mu minsi mikuru kubera kuko yari amaze gusigwa amavuta. Ngo aje mu minsi mikuru yakoze ikintu kimwe gisho. Asifiwe. Yesu yagendeye ku cana c'indogobe. Cana c'indogobe yagendeyeho cyateguraga kuko ubwami buje. Minsi yose Yesu yabayeho yari atarigaragaza kuko ari umwami. Uwo munsi niwo munsi yigaragaje ko ari umunyacubahiro. Iminsi yose yagaza akora ibintu byose akabwira abantu ngo ntimuvuge. Ariko uwo munsi yaravuze ngo mugende munzanire ngo icana c'indogobe ngo kwantuza, ngo mugende mukizane, ngo amare kukizana yamacicaraho, ngo acicareho. Sinkigihembwe ngo ashire ngumwaka singikinye jana singikinye gihumi ahora witeka. Haleluya. Amaze kucicaraho abantu bose ngo bahimbaza Imana, ngo baravuga ngo hoziyana hoziyana, ngo ahirguje mu izina ry'Uwiteka. Arangije Yesu Kristo ngo aja mu inzu yararimo, ngo abanyamahanga ngo kubera ibyishimo byari binyuze Yerusalemu, abanyamahanga aribo bagirike kuko bo ntibari begereye kwegera Yesu, kuko begeraga Yesu abantu bamwegeraga gusa n'abayuda, kuko Yesu n'ubundi yavutse nk'umuyuda. Ariko abanyamahanga ntibamubonagaho kuko abanyamahanga ico gihe bitwaga imbwa. Abagiriki nabo bamavuga ngo barashaka kuja kureba Yesu, ngo bamare baragenda ngo bashike basanga ba escort, basanga bande ba Filipo abigishwa biwe. Abanyamahanga ngo baragenda babwira Filipo, ngo baramubwira ngo natwe turashaka kureba Yesu. Impamvu bashikiye kuri Filipo izina ryiwe ryari nyamahanga ariko akaba umuyuda. Hanyuma ngo baragenda baramubwira ngo turashaka kureba Yesu. Ngo bahagere Filipo aratangara, abanyamahanga muje kureba Yesu gute? Nawe bimwanga munda abibwira Andereya. Aramubwira ati Andereya, abanyamahanga nabo basaze ngo barashaka kuza kureba Yesu. Barabivuga na bombi, ngo baragenda babibwira Yesu, ngo baramubwira mwigisha, ngo abanyamahanga nabo barashaka kuza kukureba. Yesu arababwira sasa ngo nimureke mbabwire za muri Imana cyubahiro. Haleluya. Haleluya. Arababwira ngo igihe kirageze kugira ngo umwana w'umuntu ahabwe ubwiza bwe.
ico nico kintu yababwiye ca mbere duhimana ico Yesu ahimbaza icya kabiri arabacira umugani arababwira ngo akabuto k'ishaka ngo iyo kadapfuye ngo ndikaza kera imbuto nyinshi uko yari kwababwira ibyo agiye kuzobasha bwari buca hari hasigaye iminsi ngingahe kugira ngo aje ku musaraba icya gatatu arababwira ngo icanzanye ndabizi neza ko kiruhije ngo ariko ngiye kugikora kuko nzi kuko arico canzanye ngo amare arasenga Imana aravuga ngo data we ngo wubahirize umwana wawe ijwi ngo rivugira mu ijuru ngiravuga ngo ndaryubahirije ngo kandi ngo nzongera ryubahirize ngo abantu baraho ngaho ngo baravuga ngo iyo ni nkubikubise amaze ngo Yesu arababwira ngo iryo jwi ntirije ku bwanje ngo ahubwo rije ku bwanyu arangije ngo arababwira baraziviwe ngo arangije arababwira ngo igihe kirakeze ngo urubanza rw'abisi rucibwe arangiza arababwira ngo ndetse n'umutware w'abigisa ari we Satani ngo agiye kubigicibwa aho ngaho niho yageze aravuga ngo naje nimara kumanikwa hejuru y'isi ngo nzireherezaho abantu bose aho yaravuze ni ku musaraba aho ni ku musaraba yararindiriye kuzabaho kugira ngo azaje ku musaraba yewe Gorigota sinzakwibagirwa yewe Gorigota wagacira cungu yewe Gorigota Gorigota hanyuma Yesu amaze kugera ku musaraba amaze kukandagiraho yahise akora ibintu bitatu ari byo byakomeye bikomeye bikubiyemo ibintu byose Yesu Kristo yadukoreye ibintu bitatu imirimo itatu Yesu yakoze ikirenga ku musaraba iyo mirimo itatu yakoze Yesu Kristo ikirenga niyo ngiye kubabwira zose umva umurimo wa mbere Yesu yakoze amaze kugera ku musaraba iri ni tangiriro ry'umunezero wanje ani umutwaro wamvuye ku mugongo ndashima umusaraba ndashima yamva nziza ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu kugeza ubwo nageze ahantu heza cyane hangiriye umumaro we ntazibagirwa ukundi umurimo wa mbere Yesu yakoze ku musaraba w'ikirenga n'uyu nguyu Yesu yagize gute Yesu yadukuye mu rupfu atushira mu bugingo ngi bolel estekeskibari yadukuye mu rupfu adushira mu bugingo umva mbabwire rero ubugingo kugira ngo umuntu ahabwe ubugingo Imana irema umuntu muri Edeni yamuremanye ubugingo arangije umuntu atakaza ubugingo ikiza kibwica n'icaha icacu ubugingo muri Edeni kuko muri Edeni hari ibiti bibiri hari igiti cy'ubwenge hariho n'igiti cy'ubugingo ivyo biti bibiri byombi ibindi byose barabiryaga ibindi byose babisoromagaho imbuto ariko ivyo biti byombi nta wabikoragaho Imana yarababwiye ngo iki giti ngo nimukirya no gupfa muzapfa hanyuma inzoka irazira bashuka arababwira ngo ahubwo ntimuzapfa ngo ahubwo muzagira ubwenge nk'ubw'Imana hanyuma rero bamaze kukirya ubugingo baba barabutakaje bamaze kubutakaza uwongeye kubutugarura kandi ni Yesu Kristo w'i Nazareti buriya imirimo ukomeye Yesu impamvu cyo turirimba tukishima tukagubwa neza tugatamba tugaseka tukamererwa neza nuko twongeye kugarurwa ubugingo kuko umuntu yari yatakaje ubugingo kandi yongeye kubugarurirwa kubera ku musaraba umva mbabwire Bibiri kwivuga Bibiri iravuga ngo ubu nibwo bugingo buhoraho ngo ko bakumenya kuko ari wowe Mana ngo bakamenya n'uwo watumye ngo ari we Yesu Kristo ubugingo Bibiri iravuga ngo Imana imaze kurema umuntu ngo yamuhumekeye umwuka w'ubugingo ngo umuntu agira ubugingo buzima ubwo bugingo buzima bwari imbaraga z'umuntu ariko umuntu amaze gukora icyaha ubugingo buratakara reka mbabwire jewe nawe twarababariwe jewe nawe twarababariwe jewe nawe twarababariwe yoyo jewe nawe twarababariwe Yesu ku musaraba yadupfiriye twese yaduje n'Imana niya data wa twese wamwenda warahera ziko watabutsembo jewe nawe twarababariwe jewe nawe twarababariwe haleluya Mana ya Isiraheli we
ubugingo kugira ngo umuntu ahabwe ubugingo Yesu Kristo wenyine ico umuntu wari we wese atoshobora Yesu niwe wagishobojwe kugira ngo aje kumusaraba kandi kugira ngo umuntu akore icyaha aruko amaze kurya ku giti hongeye kandi kuboneka ikindi giti kigomba kukadugira ubugingo bwatakariye ku giti bwongeye kugaruka ku giti kandi ubugingo bwishwe n'umuntu bwongera kugarurwa n'undi muntu nawe niba kubaza kuki uzana amahoro uzababwire ni Yesu wangiriye neza nawe niba kubaza ni kuki uzuyishimye ayi uzababwire ni Yesu wangiriye neza ashima umwami waje wabaye umuhuza w'abantu n'Imana we ashima umwami waje wabaye umuhuza w'abantu n'Imana Dore ya Yuda yaranesheje yakojeje Satani ikimwaro Dore ya Yuda yaranesheje yakojeje Satani ikimwaro yabaye igiti cy'inganzamarumbo we haleluya Bibiliya iravuga ngo Yesu Kristo asifiwe ngo ufite uwo mwana ni ufite ubugingo ngo utamufite nta bugingo afite umva Kristo icyo yatuzaniye ubugingo ubwo bugingo ni ubuzima bw'iteka ni ubuzima bwo kuzabaho ibuzira iherezo ubwo buzima nibwo Yesu yatuzaniye iyo nta bugingo ufite nta buzima bufite kandi ubwo bugingo bukubiye mu kintu kimwe umubiri n'ubugingo bikubiye mu bintu bibiri umuntu uko mumubona akubiye mu bintu bibiri akubiye mu nyama akubiye no mu maraso nukuvuga ngo uyu muntu adafite amaraso niyo mpamvu Yesu Kristo kugira ngo atange ubugingo bwiwe nuko ashenjagurwa ku mubiri arongera ameneka amaraso birizi ivuga ngo nkuko abana bahuje umubiri n'amaraso nguko niko nawe yahujije natwe Imana shwahira Yesu ahimba umurimo wa kabiri Yesu yakoze yaje kuduhuza n'Imana umurimo ukomeye Yesu yaje gukora kuva umuntu amaze gutandukana n'Imana ntiyongeye kandi guhura n'Imana ico gihe ariko Yesu Kristo amaze kuza amaze guhagarara ku musaraba Dore ya Yuda yaranesheje yakojeje Satani ikimwaro yaranesheje yakojeje Satani ikimwaro yabaye igiti cy'inganzamarumbo yabaye igiti cy'inganzamarumbo igiti cy'inganzamarumbo ninde ni Yesu umwana w'Imana imibereho y'umwami wanje yaranzwe cyane n'ibitangaza yageze ikuzimu bose baratinya akurayo ndetse n'ifunguzo bitika hejuru kubw'umusaraba ab'isi bose babona umudendezo umwami wanje wabaye umuhuza w'abantu n'Imana Dore ya Yuda yaranesheje yakojeje Satani ikimwaro yabaye nk'igiti cy'inganzamarumbo hari umurimo Yesu yakoze yaje kuduhuza n'Imana Bibiliya iravuga ngo dufite umuhuza umwe ngo ari we Yesu Kristo ngo uduhuza n'Imana Bibiliya ivuga ngo ku musaraba amaze kugera ku musaraba nukuvuga ngo hari igiti kimanuka hari n'igiti gitambitse iki giti gizamuka nukuvuga ngo nabantu Yesu yaje kuduhuza n'Imana Imana iri hejuru natwe turi hasi Yesu yaje kuduhuza n'Imana nukuvuga ngo Yesu yaje kuduhuza abantu n'abantu damu ya Yesu ilitiririka ikafika diangola ikawasafisha imirimo y'ubutambyi abatambyi cyasobanuraga abatambyi
bari baraje kugira ngo babeho baze baduhuza n'Imana, ariko ibyo bakoraga byose ntibyigaze biduhuza n'Imana, kuko imirimo yabo ibyo bakoraga bagendaga mu ihema kandi bakagenda bahinda umushitsi batinya. Ariko Yesu Kristo w'i Nazareti iwe yaje, niwe waje wenyine kuduhuza n'Imana. Bibiliya iravuga gute ngo abatambyi ngo mu gihe cyose babagaho ngo bahoraga batamba ngo bagatinya ngo bagendaga bafite ubwoba, ngo ariko ngo Yesu Kristo kandi ngo bakagenda bitwaje amaraso y'amafizi n'ayinka n'ayivu y'inka yiriza, ngo ariko Yesu Kristo ngo ntiyingeze yinjizwa ngo ahera cyane ngo n'amaraso y'ibitungwa n'ayinka, ngo ahubwo ngo yinjiye ubwiwe birimwe ngo kandi ijana na rizima ngo kandi yitwaza umubiri wiwe ariyo maraso yiwe ngo atubonera igitambo cy'iteka ryose. Ngo amara arababwira ngo niyo mpamvu kubwa Yesu Kristo ngo ntitwari twaregereye wa musozi ngo watwikaga ngo abagicuca amagambo n'ijwi ry'impanda, ngo uwo musozi ngo wari uteye ubwoba ngo n'amose yogendagaho ngo yagendaga hinda umushitsi, ngo ariko ngo tumaze kubona Yesu Kristo ngo icumwuka wera tumenyesha ngo nuko inzira ije hera ngo yari tarerekanwa ngo Yesu Kristo ataraza, ngo ariko Yesu Kristo amaze kuza ngo yaduciriye inzira ngo kandi iyo nzira yaduciriye sha ngo ni inzira y'umwenda ukinze ngo ari wo mubiri wiwe. Bwana asifiwe, haleluya. ngo amaravuga ngo mwari mweregere wa musozi ngo watwikaga wabagicuruka ry'amagambo, ngo ariko ngo mwegereye umusozi wa Siyoni ngo Yerusalemu sha ngo ingeranwa n'urembo rwo mu ijuru, ngo mwegereye ngo n'iterano ry'abamarika batabarika, ngo mwegereye n'Imana umucamanza wa bose, ngo mwegereye na Yesu Kristo ngo umuhuza w'isezerano risha. Murebe twegereye Yesu Kristo umuhuza w'isezerano risha, ngo mwegereye n'amaraso ngo avuga neza kuruta ya Abeli. Icanyuma ndashosha umurimo wa gatatu Yesu Kristo yaje kudukuraho umuvumo. Dopele et sampole qu'elle formé sangulu metele fort. Haleluya, haleluya. Yesu yaje kudukuraho umuvumo. Dome la penge sangaya sangili lusuma kitamboroma sangole fore bari ya chandra. Zamuri manishwa narababariwe Salaba wa Yesu, salaba wa Yesu amenetse amaraso nadushe n'Imana we. sigaranye iminota 5 ko nashaka kubwiriza iminota itarenze 20 niko numvaga nshaka. Zamuri manishwa origotakera waricaga banyabyaha barahashiriye ababyeyi barahariye kuko babuza babo. Izina ryawe ni Nyabihanga uwagiyeyo ntiyagarutse, benshi baragutinye kuko bicaga bose. None njia imeonekana, njia yenye uzima we. Reka nsoze ndakora ku kintu. Ikintu ca mbere Yesu yaduhaye ubugingo, ukundi mubona ukumpagaza ukumfite ubugingo. Lefe niyo mpamvu Yesu Kristo yageze kwa Mariya na ba Marita aravuga ngo nije kuzuka n'ubugingo, ngo unyizera n'ubwo yarapfuye, kandi yabivuze adafite ubwoba, yabivuze adafite agahuha. Yamabwira Marita aramubwira ngo mele effort, yamubwira tele elomi qui s'envole, ufite kiye kibazo, yamubwira ngo de si près, yamubwira ngo nije kuzuka n'ubugingo, ngo unyizera n'ubwo yarapfuye, ngo azongera pale msalabani Yesu alitawe wote wenye dhambi wapate kupona, wapate kupona, wapate kupona. Njia nayo umubiri wanje urimo ubugingo. Niyo mpamvu edupi, niyo mpamvu tudakora ku nyama n'amaraso. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo naho umuntu wacu w'inyuma yasaza, ngo ariko umuntu wacu w'imbere ngo ahora ahinduka musha nguko bukesha.
yaramubonye aturutse nk'ari abwira abigishwa n'abandi bari bahagaze arababwira ngo nguriye umwana w'intama w'Imana ngo ukuraho injaja bari mwisi ngo kandi ngo muri we ngo harimo ubugingo ngo kandi ubwo bugingo ngo n'ubugingo buhoraho kiza gituma dutarama tukishima nuko dufite ubugingo uko ufite ubugingo buri muri twebwe nta rupfu rukituriho kuko turi mu bugingo Musa wisaza abantu banza ureke tuzobikora mu tundi dutatu nko mu kwezi kwa kundi duhe Imana icubahiro Mwami Yesu warakozeyo wamaye amahoro yo mu mutima undindira muri isi Mwami Yesu warakoze Delo bafite amahoro menshi kugeza iteka ryose ntibazatinyika ibi bazakomera we Yesu niwe nkomoko yaca bizera haleluya tuzamura ibiganza dore umva mbabwire icyo tuzatuza gukora mu gusenga no gutarama nukugira ngo tukomeze dushigikire uwaduhaye ubugingo tugumize tubusane bugumize bubeho Yesu yaravuze ngo intama zanje ziranse ngo kandi naje ndazizi ngo kandi izo ntama ngo iyo mvuze ikivugirizo ngo sazinyumva Bwana sifiwe kandi ngo ntayizinyura ku ruhande ngo keretse umujura n'umwisha ngo nabazanyura ku ruhande ngo amara akavuga ngo kandi izo ntama zanje ngo icyo nza nzikorera ni kimwe gusa ngo njya ziha ubugingo ariko yemewe dele muzavuga ngo ubukristo niki ubukristo ni ubugingo bw'iteka matekolo fe koraho sha musabwa timubona iri jambo niko mvuga iri jambo ni ryo ryonyine gusa rikora muri Bibiliya ryonyine ibi bintu bitatu mbaye mvuga nivyo byonyine gusa biza bigenda bekera bigahinguranya imitima y'abantu nivyo biza byinjira mu mitima wa munsi Petero yaravuze ngo aravuga ngo amaze kubivuga ngo bicumita abantu mu mitima ngo abantu baravuga ngo ese tugire gute ngo bavuga ngo twihane ngo ni mihane ngo kugira ngo iminsi yo guhimbuka rwanyu ngo ibone uko kwiza kandi yamababwira ngo isezerano ni iryanyu ngo mwebwe n'abana banyu ngo nabandi bazabakomokaho ngo amara yamavuga ngo nabandi bari kuri abo ni twebwe hano abo bari kure ni twebwe n'abanyamahanga za muri Manchester Yesu ahimbazwe ubwo bugingo urabufite icaka biri Yesu yaje kuduhuza n'Imana icaka gatatu naringiye gusorezaho nuko Yesu Kristo yaje kudukuraho umuvumo umva mbabwire niba hari ikintu cyari gikomeye ku muntu
muzi ko umuntu mu mateka yiwe yose abaho umuntu ataremereye yemerewe kwegera Imana kandi abantu bari baravumwe kubera icaha cagize kizana ibintu bibiri cyahise kizana urupfu kizana n'umuvumo ibintu Yesu Kristo amaze kugara ku musaraba ibintu yahise akuraho nibyo ngibyo ubu ngubu nta muvumo turiho umva uko Bibiliya ivuga Bibiliya iravuga ngo Yesu Kristo ngo yahindutse kivume ngo ku bwacu ngo kugira ngo umuvumo wari uturiho ngo tuveho ndetse ngo twakishijwe ngo umuvumo w'amategeko kugira ahindutse kivume kugira ngo uwo muvumo ugire gute utuveho Bibiliya izivuga ngo Yesu Kristo ngo amaraso ya kera y'ibitungwa n'ay'amafizi ngo ubwo yaminjagirwa kubahumanya ngo barahumanukaga ngo singanswa amaraso ya Yesu Kristo ntazarushaho kubahumanura imitima kugira ngo mubone ko mukorera umwami Yesu umva mbabwire Yesu Kristo w'i Nazareti ariko mushindaji mwenye mamlaka yote kufuza mauti na dhambi Yesu alishinda. Imana ibahumukisha Imana ibagirire neza negereye rya cumu neba Yesu abamwe nakuye indirimbo ishimwe nigereye Karuvari neba Yesu abamwe nitegereza rya cumu narya kamba ry'amahwe nakuye indirimbo ishimwe nakuye indirimbo ishimwe ibintu bitatu gusa nibyo Yesu Kristo yadukuye mu rufu adushira mu bugingo turashima Imana ko turi mu bugingo icya kabiri turashima Imana ko ubu ngubu tutakinyura ku bandi bantu ahubwo twenyine twigerera ku mwami Yesu turashima Imana kuko ubu ngubu twegereye Yesu twegereye n'Imana umucamanza wa bose nta nubwo twamwegereye ahubwo twamugezemwo twamwijiyemo indani muri ivyo yaravuze ngo nduwiwe nawe nuwaje ngo aranzi naje ndamuzi ngo kubimenya nibwo buzima icya gatatu nuko umuvumo wose warangwaga w'icaha cy'inkomoko ubu wadukuweho inzira ikabira temurutse Bibiliya iravuga ngo Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo ngo ntawusha kwa data ntamujanye kandi ivyo bintu nivyo Yesu yakoze ku musaraba ivyo ngivyo nivyo sotuma tukagenda ni fier Bibiliya iravuga ngo niba imitima yacu itadushira urubanza ngo turatinyuka imbere y'Imana umva mbabwire umuntu utarahabwa ivyo ayo madiploma atatu kaza atinyuka imbere y'Imana habe nubwo wobjina habe nubwo wotamba habe nubwo wokora iki ariko mu mutima wawe hazakubwira ikintu l'effort hazakubwira ibintu ariko kubera ko muri yose l'effort turashima Imana ko Yesu Kristo yadukoreye ibintu bikomeye twebwe uzamura amaboko cyane zamuka pastor nashoshe nimuzamura amaboko batabutsemo naje nigererayo uruwera mwami Imana yacu kare mu gitondo tukuririmbire usura muzamuka kare mu gitondo tukuramye mwami we tukuramye mwami Imana wahozeho kera kandi uriho kandi uzahoraho kandi uriho kandi uzahoraho ndagira ngo turamye Imana gusa mu minota 2 duhimbaza Imana gusa ico Yesu yadukoreye ku musaraba kuko dufite ubugingo tukaba twarahuye n'Imana kandi tukaba twarakuwe muvumo ivyo bintu bitatu gusa mu minota ingaho ucurange bene data bari hano mukanya bagaruke bakeya ariko dutambira Imana gusa mu minota 2 hanyuma twizihize insinzi y'uko umusaraba y'ivyo Yesu yadukoreye korosha njia imeonekana njia yenye uzima we njia imeonekana we njia yenye uzima pale msalabani Yesu aliita wote wenye dhambi wapate kupona we wapate kupona pale msalabani Yesu aliita wote wenye dhambi wapate kupona
kupona, wapate kupona, we wapate kupona. Njia nayo Imeonekana, njia yenye uzima. ai njia Imeonekana, njia yenye uzima. njia nayo Imeonekana, njia yenye uzima. amba we njia nayo Imeonekana, njia yenye uzima. njia nayo Imeonekana, njia yenye uzima.
mureke dukomere Imana yacu amashyi. Diplome 3 ya mbere ni iyi n'ubugingo, ya kabiri kuduhuza n'Imana, ya gatatu kudukuraho umuvumo wabwo umugisha. Cya mbere n'ubugingo. Yesu yaravuze ngo uhawe iby'isi byose ariko ukabura ubugingo ni ubatiri mutupu. Ubugingo buraruta ibintu byose. N'umugisha kumenya Yesu. Haleluya, haleluya. Ikintu cyambere Satani yahize n'ubugingo yarabutwaye, ariko Yesu aramukurikira. Haleluya. Ubugingo n'umugisha ukomeye kumenya Yesu. Tiyaguzwe izahabu, tiyaguzwe igiciro, tiyaguzwe izahabu. Yesu tiyaguzwe igiciro. Bamubanje, bamubanje mwana w'Imana kugira ngo amindurwe n'umugisha ukomeye kumenya Yesu. N'umugisha ukomeye kumenya Yesu. Reka dukomere Imana yacu amashyi.